Ngo ararekwa ntashira, ararekwa ntashira. Kandi ngo Abanyarwanda bavuga ngo biryoha bigeze ku munwa, biryoha bigeze ku munwa. Ndagira ngo Abanyarwanda twumve ko imbuto y'umugisha yera ku giti cy'umuruho. Iyo utayihinganye ntabwo uyishira, ntabwo uyishira. N'ibiturimo rero ni ibigeragezo, ariko ndumva ko aho tugeze, imyaka ishize tuvuga, dutaka, turira, dutabaza, n'Imana igeraho itabare pe. Imana yumve amataka dufite, Imana yumve amarira y'imfubyi, Imana yumve amarira y'abapfakazi, Imana yumve Abanyarwanda aho bageze. Ariko ntabwo Imana yaduha amataranto ngo tuyahambe mu butaka. Imana hari amataranto yaduhaye kugira ngo tuyakoreshe. Uzi kuvuga navuge, uzi gukora nakore, uzi kurasa narase, uzi gucuruza nacuruze. Duhurize hamwe twubake, twubake. Ntabwo tuzubaka igihugu tutubatse imiryango, ntabwo tuzubaka igihugu tutubatse abaturanyi, ntabwo tuzubaka igihugu tutubatse umuntu. Kandi twubaka umuntu, umuntu agira igitekerezo mu mutwe cyo kugira igitekerezo cyo mu nda gusa. Insengero zafunzwe, awa zafunzwe, ariko Abanyarwanda nimushyire ubwenge ku gihe. Ese iyo Mana musenga koko, iyo Mana dusenga, Imana dusenga, turi mu kuri cyangwa ni ukorosa, tworosa imitima yababaye, tworosa imitima yashengabaye, tworosa imitima ikomeretse? Bapasiteri, bapadiri mutakimenya intama zanyu, iyo miryango nifungwe, namwe mushyire ubwenge ku gihe, mwumve ko ni imiryango igomba gufungurwa, mukaba abashumba mwasizwe amavuta, kuko niyo mwarasizwe amavuta mushobora kuyobora intama, mukazubaka, mukaziyobora, mukazishora mu rwuri rutoshye. Izo niba zifunge, niba bazifunze, abapasiteri, abapadiri banze bashyire ubwenge ku gihe, bayobora intama z'Imana mu rwuri rutoshye. Naho ubundi baraboreka, barabavana ayo maturo. Amaturo nijya kwica abantu muri Congo, amaturo niyo yica abantu, niyo bashyira muri za gahunda zo gukora espionnage, niyo bashyira mu bintu byose. Ayo maturo n'abahagaze. Banyarwanda muranashonje, amaturo mube muha abana banyu abakibafite, nimufashe imiryango yanyu abakibafite. Murajyana ayo maturo mu nsengero zibasenya, ntabwo ari insengero zirimo zirabasenyagura. Ni bakeya numva bafashwa, bagenda bagiye kureba gusa, bakavuga ngo ntacyo navuga. Bwira Imana icyo ushaka kuyibwira. Mu nzu iwawe wasenga, mu gikari cy'iwawe n'ugifite wasenga, ariko gusenga bitagira ibikorwa ntacyo bimaze. Bantu musenga, bantu dusenga, gusenga amasengesho agira ibikorwa ntacyo amaze, wayareka. Nko guhisha Imana, kubeshya Abafarisayo, kubeshya ngo urasenga ariko nta bikorwa, urasenga icyo udashobora kuramira mugenzi wawe. Padiri, pasiteri usenga, usengesha abantu, uyu munsi urahagara imbere y'Abanyarwanda ukababeshya ngo urimo urasenga, urakora FPR. FPR abashoye mu binyoma, FPR abashoye mu bugizi bwa nabi. Ba pasiteri, muvane iyo makanzu mwambaye, mushyire ku ruhande, mureke intama z'Imana ziniyobore, mureke intama z'Imana zababaye zishabuke zivuge. Niba pasiteri ushobora kuvugira Abanyarwanda babaye, niba padiri ushobora kuvugira Abanyarwanda babaye, karidinali ushobora kujya hariya ngo nta Banyarwanda bapfuye, nta Banyarwanda bahunga, ntabwo uri umushumba w'Imana. Ntabwo izo nsengero zifungwe, mubanze mushyire ubwenge ku gihe, musengere mu ngo zanyu, mutunge, mutunganirwe n'uduke mufite. Izo nsengero mwajya gutura amaturo aza kwica abantu hanze, insengero mujya gutura amaturo yicisha abantu, ateza abantu inzara, ateza ibyorezo mu ngo z'abantu, ateza ibyorezo mu bana. Abana b'Inyenzi Inkotanyi bariga hanze, mwebwe murashira. Niba mwicaye mu nzu zanyu, musengere iwanyu, musengere mu bikari byanyu, mujye ku misozi musenge, mujye mu buvumo musenge, ariko izo nsengero muzifunge, mushyire ubwenge ku gihe, mubanze mufasha abantu. Ndagira.